muhaye ikaze nanone kuri Bansi de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezeho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dohote w'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe no kumudushyigikira. Tuye kurera hamwe amagambo 12 y'ubwenge. Nanone ugomba kujya ugenderaho ubuzima bwawe bwose. Ibi bintu ni ingenzi kubikurikiza kubera yuko akenshi mujya mubona abantu bakora amakosa y'ubuzima ugasanga ubuzima bwabo bwose barababara bararira, ariko ibi bintu ubashe kubyitaho ko ari 12 ubasha kuryoherwa n'ubuzima. Nta bintu na bimwe by'amakosa wabasha kujya ugenda ukora, ahubwo wajya ukora neza ibintu bikungura biguteza imbere. Ikintu cya mbere, niba urimo kuvugana n'abantu abari bo bose, vuga woroheje utishyira hejuru ngo ubereke yuko hari ikintu barusha cyangwa se ubasuzuguye. Buriya umuntu wari we wese ubasha kumusuzugura uko umureba uyu munsi, ariko nyamara ejo akabundi wundi. Niyo mpamvu uvuze woroheje kandi ukamuha icyubahiro biragufasha kandi nawe bikamufasha. Ikintu cya kabiri, rya neza wivuze kuri make. Abantu uyu munsi bafite indwara zabokamye, indwara zabageje kure, zibarembeje kuko barya nabi, bakanywa nabi. Abantu benshi bakunda kunywa inzoga nyinshi, bakarya inyama nyinshi, bakanywa isukari nyinshi. Ibyo ngibyo ni umwanzi w'umubiri. Abantu benshi bakunda kubikoresha bagashayisha, barangira nabi. Abantu bakoresha amatabi menshi. Nyamara ibintu bifasha ubuzima, ibikomoka mu byatsi, ibimera rwose nibabyitaho. Niyo mpamvu nshuti mukundwa w'unkurikiye, niba ushaka kugira ubuzima bwiza, rya neza wivuze kuri make. Ikintu cya gatatu, niba wumva ufite stress mu bwonko, humeka cyane, biruhura ubwonko. Humeka nibura winjiza umwuka ubundi uwusohore, winjiza amasegonda nibura 5 uwusohore gahoro gahoro nibura inshuro 8 mbere yo kuryama. Uzasinzira neza kandi ubwonko bwawe buzaba bwaruhutse. Ikintu cya kane, menya ngo wasinziriye bihagije amasaha nibura 8 ku munsi. Iyo wayasinziriye ugira imbaraga z'ubuzima, ugakora neza kandi ukumva ibintu byose birakuryoheye, ubuzima bukumva uguwe neza. Ariko iyo udasinzira, stress zirakwica. Ni hahandi uzafata ibyemezo utabiteguye, ugahubuka, ugavuga nabi bitari ngombwa, amagambo uvuga ukazayicuza ubuzima bwawe bwose. Sinzira birakuruhura. Ikintu cya gatanu, ambara neza. Ambara neza waba ufite amafaranga waba utayafite. Bikurinda abantu bagusuzugura, bikurinda abantu bakubona mu mutwe bakakubona amatwi. Abantu benshi bakunda kwambara nabi kandi iyo wambaye nabi burya. Iyo mvuze ngo kwambara nabi ni ukwambara ibintu bitakubahishije. Iyo wambaye neza, wambaye imyenda rwose uko ushoboye mu giciro ufite uba washobora, imyenda idahenze. Kandi umuhanga umwe yaravuze ngo ntabwo habaho kwambara ibihenze, habaho kuberwa. Rero ambara neza ibintu bikubereye bikujyanyeho neza, bizajya bituma ahantu hose wahanyura nta muntu ugusuzuguye. Mujya mubibona yuko akenshi iyo umuntu yambaye nabi bagira ngo ni umurozi cyangwa se n'umujura. Abantu rero batinya abantu bambaye nabi. Itoze kwambara neza ibihe byose. Ujya ahantu mu mbuga nkoranyambaga ujye ureba ukuntu abantu bambara neza, ubyigane mu bushobozi bwawe. Sinkubwiye ngo ujye wambara amazahabu n'amadiyama cyangwa se ngo wifuze birenze ubushobozi. Ambara bijyanye n'ukureshya kandi nawe uzaryoherwa n'ubuzima. Gatandatu, kora ibyo ukunda nta bwoba. Umuntu wa mbere wateye imbere ni umuntu wakoze ibintu akunda. Ibintu byose ukunda bigerageze, wibyazemo umusaruro, bizazana amafaranga mu buryo utatekereza. Igihe cy'imyaka 5 nukora ibintu ukunda, yaba ari byo ukoresha amaboko, yaba ari byo ukoresha umutwe, ibyo bintu bizakugeza kure. Igihe cy'imyaka 5 itararangira uzambwira kandi uzanshimira. Ikintu cya 7, iga gukora utarambirwa. Ibintu byawe bikore kandi ubihe gahunda. Buri munsi ugira icyo ukora mu bintu bikubyarira inyungu. Nturambirwe, ntucike intege, kuko umuntu wa mbere watsinzwe utarageze ku ntego ni umuntu wabivuyemo, wavuye ku bintu akarambirwa akabireka. 8, tekereza neza uhanga udushya. Jya wicara hasi wicare utekereze, hanga udushya. Reba ahantu hose hakuzengurutse, abantu bose muhura nabo buri munsi. Buri muntu wese ni icyigisho, ahantu hose ni icyigisho.
wahakura ibintu byagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, bigatuma utera imbere ukagera ku iterambere rirambye kandi ubuzima bwawe bwose bukagenda neza. 9, itware neza wiyubashye. Nushaka abantu bakubaha, uziyubaha nawe ubwawe. Uziyubaha mu byo ukora, uziyubaha mu byo uvuga. Uko ugenda kose bijye bivuga izina ryawe. Rero nushaka gutesha agaciro izina ryawe, ntugire ngo hari umuntu uzakubaha. Menya kwiyubaha. Ni iki wakora kugira ngo wiyubahishe mu bantu? Iyubahishe mu magambo uvuga. Bajya banavuga umuntu ukunda kuvuga atukana, bamubara nk'umushumba kuko bagira izo mpano zo gutukana. Rero iriyubahishe, batagufata nk'umushumba. Iyo uvuga amagambo atameshe mu kanwa kawe, abantu bakubona mu bwonko. Rero nta muntu wakubaha nawe ubwawe tuyubashye. 10, shaka ubutunzi butarimo amahugu. Uyu munsi abantu benshi bafita ku mafaranga, ariko abenshi bayambuye bene wabo, bayambuye abavandimwe, bayambuye ababyeyi, bayambuye inshuti. Kora uko ushoboye kose, kora uko ushoboye kose ubone ubutunzi butarimo amahugu. Kandi iyo uhuguje abantu nawe igihe kiragera ibyo bintu ufite nawe bakabiguhuguza. Rero inshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ikintu cya 11, zigama amafaranga buri gihe, nayo azakuzigama mu bibazo. Uramenye amafaranga yose ufite ubona, ugera kuzigamaho na dukeya. Uba ari utuntu udakoresha, uzajya ujya kubona ubone mu mezi 2-3 hari amafaranga abashije kuba ari imbumbe, wayakoresha ikintu gifatika. Abantu benshi uyu munsi bananirwa gukora ikintu, bakavuga ati nta bushobozi, ariko ntibazi kwitanga, ntibazi kwigomwa kugira ngo babashe kugira icyo babona. Nuko bagomba kugira icyo batamba. Tamba igihe witambe nawe ubwawe, ibyo wagakoresheje buri munsi ushayisha ubizigame, nawe ejo bizakuzigama. Ikintu cya nyuma, koresha amafaranga mu bwenge. Uramenye ukoresha amafaranga menshi uyaya, ibyo bintu nawe bigusiga iheruheru. Abantu benshi iyo babonye amafaranga bashimishwa no guhita bayatagaguza, bakayakoresha ibintu bidafite umupango. Yiga gusohora amafaranga mu mibare. Niba ari amafaranga uzasohora yose, ibyo uzahaha, abantu uzafasha, ube wabipanze, kandi bizatuma n'umuntu wo gufashwa atazaza imbere yawe ngo gusabe aburi ikintu atwara, kuko uba wabiteguye nyine. Rero nuzajya utanga ibintu nta mupango wabikoreye, nta budget wakoze, ukapfa gusohora amafaranga, uzajya wibona ahubwo nawe uri mu myenda urimo kuguzaguza. Kandi birababaje kubana wabona amafaranga ukazajya uguzaguza, kuko amafaranga wayamaze, wayakoresheje ibintu bitari ngombwa. Uragera ku muhanda hari ikintu cyose ubonye ukagura. Uragera hariya rwose umuntu ubonye hariya ukahita ugira gute, ukavuga uti, cyane cyane nk'abantu banywa inzoga, fata icupa, nawe undi yaza ukamwicara abandi nawe baguhesha ugatanga inka. Ibyo byose ni ibintu bituma ukena. Rero ibyo bintu byo kwishyira hejuru byarangiranye n'imyaka ishize. Uyu mwaka 24, abantu mwese, uyu mwaka abantu mwese mugomba kwitoza gukora gahunda. Amafaranga yose wasohoye ukaba wayapangiye, nta muntu uzaza kugufeka, nawe uzagutera impuhwe. Gufasha ni ngombwa, ni itegeko ry'ubuzima, ariko bifasha mu mupango wapanze. Niba umuntu aje kugusaba uko kwezi ukaba utapanze ko ufasha abantu barenze 3, uwakane umubwira uzamufasha mu kundi kwezi uzamuheraho. Iga gufasha abantu ariko wabipanze, ntukajye ufasha gutyo gusa biri aho ngaho, bigusubiza hasi bigusubiza inyuma. Rero inshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Uyu munsi abantu baratubara. Abantu bazi yuko uri umunyempuhwe, ugira umutima mwiza, barakubara bakajya baza kukwifashishaho buri munsi, bakaza kukwifashishaho. Ariko jya wiga no kuvuga oya. Uvuga uti, uyu munsi ndagufashije, nagaruka umubwira uti nagufashije ubushize, reka mfashe n'uwundi ajye n'ahandi. Rero inshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese iyi ikintu ushobora kubambwira mu byo ntavuze, nyakira muri comments. Niba mushya kwica no kora like, subscribe cyangwa abone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro kwana namwe unaye dohoteye w'impuhwe, nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.